Agnes ahangayikishijwe n'amakuru ya Nadine na Patrick yaraye yumvise. Hagati aho duherukana n'amayanze kujya ku ishuri kubera ko igitabo bamutije nyirakuru yagiciye. Ubu si cyo kibazo kigeze he? Nurunana. Utajya gukina n'abandi bana urashaka ikinara? Ni wowe nashakaga, nuko mbonye uze tica. Ubwo ari wowe ufite amatsiko urashaka kumenya amanota yawe. Nayo ndayafite, ariko nzihangana negeze birote. Humura rwose wakoze neza cyane Nara. Uri mu bana bazamutse mu buryo butangaje, kuko amanota yanyu yose ubu ndayafite. Namwe mibare tica. Kandi wari umaze kumbwira ko uzihangana ugategereza indangamanota Nara, uhise ubihindura. Ni wowe uneye amatsiko. Mu banyeshuri twatangiranye gahunda nzamura bushobozi sinabura kubwira kuri top Nara. Mana we, nukuri ndishimye tica. Maze uzakomeza ushyiremo imbaraga ku buryo uzagera ku rwego rumwe na ba Uwase, Mutoni, Sano, Emi n'abandi tuvuga ko batsinda amasomo yabo yose ku rugero rwagenwe. Nzakomeza gushyiramo imbaraga. Ahubwo se Nara, karame tica. Cya gitabo twatiye wibutse kugisubiza mwarimu Mugisha. Nizere ko udashaka kukijyana mu biruhuko kandi yaratwihanangirije. None se ubabajwe nuko nkubwiye ko utagomba kujyana igitabo mu biruhuko Nara? Ntuzi ko Mugisha yatubwiye ko ugomba kukigarura vuba kugira ngo wirinde ko cyakwangirika. Erega ibyo uvuga byamaze kuba tica. Ugize ngo iki Nara? Igitabo cyarangiritse, nicyo narinje kukubwira, nuko nagize ubwoba. Bishoboka Nara, igitabo cy'abandi kirihe? Ubwo se wabitinyuka wa mwana we, uzi neza ko Mugisha duha ibitabo bitutongera. Icyizere nakugiriye nkagusinyira ngo ugitahane, ubwo koko wabikora Nara? Ngiki tica. Ntibishoboka. Icyo gitabo cyabaye ikiyemwa. Kandi aragucira kuri aho ngaho ujundiriye Pascal. Ariko se wowe nta muntu ugira wavuze. Ibyo nabyo. None se ko iryo gare ryawe mbona umaze kuryoza uragiye boss? Boss? Wiriya? Karame Pascal. Yewe ntiyari wowe ndabibonye ko utamenyere guhamagarwa boss. Twahamagaye boss reka da. Wa mugani wanyu sibyo byo kwitwa boss ugira ngo nge narabimenyereye. Nawe urabibona ko akazi tukajyanye. Igipande kinini cyaho watwerese turasa n'abagiye kukirangiza. None turashaka amafaranga. Ubundi kuko twari twumvikanye gukora ububyizi wari kuyaduha buri mugoroba. None nawe urabizi ko tumaze iminsi dukora nta n'umunsi n'umwe waduhembye. Oya, icyo twumvikanye ni ukukubarira nk'ukora bubyizi ariko si ukukwishyura buri munsi Pascal. Ntacyo wowe bari iminsi tumaze gukora utwishyure kuko turashaka guhahira abana. Nk'umugore wonsa nkeneye indyo yuzuye rwose twishyure. Iminsi baye myinshi rwose. Mbese murashaka ko mbaha amafaranga yose mugejejemo? Yaduhaye se twayangasha. Ni nabyo byaba byiza rwose dukeneye guhaha. Ko twayakoreye hari icyaha kirimo? Ariko ubwo murambwira ngo mukeneye amafaranga yo guhaha nkaho ntabazi mukogaja. Ngo utuzi ikize? Gukunda kago. Ubwo murashaka amafaranga y'aka kanya kugira ngo muhite mutakazi mwigire mu kabari. Ubu urarebye usanga agiye n'umugore wanjye tutaza agaciro k'akazi ku buryo tugata tukajya mu kabari muri iki gitondo koko Wiriya. Oya simvuze ko mujyayo nonaha, ariko icyo muyashakira ni ukurwanya icyaka kurenza guhaha. Ariko rero abantu b'inyarurembo maze kutumenyera, urumva ukuntu twinjirira mu buzima. Si uko se amafaranga ko ari twe twayakoreye tugukorera waduhembye hanyuma ibyo tuyakoresha ukabireka ko bitakureba. Oya ni muri akare niganiriraga da. Pascal, niba uyu muhungu ataduhaye amafaranga tumaze gukorera, ngiyewe mukobwa jana sinongera kwikonyagura ngo ndatunda itaka. Oya wikwivumbura mukobwaja, mukomeza akazi rwose amafaranga ndi bujye kuyabikuza kuri banki. Ndayabaha ni mugoroba rwose. Nyine genda uyazane none ahangaha. Ibya ni mugoroba subwo ngubwo urumva wowe Karabaye Pascal. Bigenze bite? Uriya mugabo umanuka hariya mu gashyamba murabona atari Rufonse we? Mudugudu se? Yego we, kandi irangofero ndayizi. Irangofero ndabizi neza niye rwose. Maze nanjye ugeze nahangahe ejo bane ndayizi niwe rwose. Ciyeho rero ndanyerengeye kurya kabari hariya da.
aho ntimwumva ubwo ugiye kurya dusize aha nta mafaranga uduhaye. oya yewe mvuze kwihisha simvuze kurya. Pasika ntiwibeshye uvuge ko ndi hano hafi, ntubibwire Rufonse rwose. ugira ngo sara amakuru adasanzwe kwa muganga baduhanye. kuki mudahamagara se Felicia? Reka icyo twizeye nuko Mutesi azagaruka yarakize gusa nta kindi. yewe ni byiza ubwo mubyizeye rwose. nizere ko ntagutinza rero kuko mbonye usa n'uwihutaga cyane. yewe ndihuta cyane ngiye kurangura kandi mfite akandi kazi ngomba gukora ngeze inaha. singutinza rero nuko nshaka kumenya utekereza ku makuru akomeje gukwirakwizwa inanga Felicia. anye ubu ugiye kugarura bimwe bababyeyi bavugaga nimugoroba. umva rero nkubwire kuva Patrick ari mu rubyiruko dufite muri club umunsi y'umunyinya kandi tukumva avugaho ibintu bitari byiza, natwe ntabwo twaterera iyo pe. reka biriya numvise ari ugukabya kwinjira mu buzima bw'umuntu ku giti cye rwose njye simbikunda. erega njyewe ubwo sinarinzi ko Nadine yanagarutse n'ahangahe Nyarurembo. ubundi se uretse bari abakecuru bagenda barebuzwa abantu ninde wundi ubizi. njye rero ndumva ukwiye kuganiriza Patrick nk'umusore mugenzi wawe tukamenya niba ibyo avuga hari ukuri pe. niba koko Nadine yaraje akaba ari kwa Patrick. ariko ubwo urumva udashaka kuba nk'abo koko. gute se kandi Felicia? ndumva nawe utangiye kwivanga rwose. Nadine niba yaragarutse Nyarurembo akaba ari kwa Patrick ninde wundi bireba wundi utari Patrick. njye mfite amatsiko yo kumenya niba ibyo Sorina na Nyiramariza bavuga ari ukuri koko Felicia. njye ntayo mfite rwose kandi nta n'icyo nkumariye kugira ngo ayo matsiko ufite ashire kuko nk'uko nabikubwiye njye menye ibyanjye niba Patrick ari kumwe na Nadine ntibimureba rwose. Felicia ndemera ko iby'ubuzima bwite bwa Patrick ari byo akorera mu rugo rwe n'uwo babikorana ari we bireba kuko ari umuntu mukuru, ariko nk'abakuriye club y'urubyiruko hari ibitureba natwe. nk'ibiki koko ubwo? Felicia twese turabizi ko Nadine ari indaye Nyarurembo. ubu se niba wabana na Patrick koko bibuka gukoresha agakingirizo. Mbere ibyo nyese atekereza n'ukuri. urumva atari ukuri se Felicia? iri kuraseka. ubu se niba yaramwinjije we ubu babanje kwipimisha koko? niba batarabikoze se yibuka ko ashobora kuhandurira indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina harimo na VIH. umva Rufo nsubiriza ipiki hasi bitaraba nabi. nsubiriza ipiki hasi. ugize ngo iki Pasika? ariko ubwo nuko turi insina ngufi ko ntawe utayicaho urukoma. abatubonerana umugisha aranyura hadusakurize inde nande bacanga batubwira ibitatureba none uje kudufatira ibikoresho. yavuze ngo mufate ibikoresho byanyu mugende muva ahangaha. nako murava hari uko musubije iki gisango uko mwagisanze. uvuze ngo iki? kwitaka mwatsindagiye hamwe mugomba kuriyora mugasubiza igisango uko cyahoze. ibyo uvuga ntibishoboka. ubundi kitarashobokaga no kubona abantu batinyuka kuvogera imbibi z'igishanga bakakirundamo itaka bagamije kwagura ubutaka bakoreraho ibyo bashaka. twebwe ariko turarengana. murengana mute? ntibari kuduha ikiraka ngo tukirengeshwe kandi dukeneye amafaranga. njye ndumva ibyo mutubwira byose bigomba kubwirwa William niwe nyiri ikinamba. William se ninde wamuhaye uburenganzira bwo gukora ikinamba hano mu gishanga? ibyo se twe biratureba koko. nuko rero mufate ibikoresho byanyu mugende kuko nta muntu n'umwe wemerewe kugira igikorwa akorera mu gishanga atabiherewe uburenganzira n'inzego zifitiye ububasha. ubwo rero urashaka kudukura amata ku munwa? ntumwumva se? niba hari uwamwemereye kugira icyo akorera mu gishanga azanamuha amabwiriza agenga imikoreshereze yabyo bityo ntahakorere ibitemewe nk'ibi mwakoze. uko biri kose rwose ibyo utubwira ni uguta inyuma ya Rufo. ngo iki? mubwije ukuri. ariko Pasika tumaze iminsi dutanga amaboko hano none ngo tugende tutanahembwa. umva turategereza William twishyura imibyizi yacu ubundi ibindi mubyivuganire. najya hano mumubwira aze kundeba. ndakubajije insubiza Budesiya nta mirimo ugira mu rugo rwawe? kubera iki Nyirabazu? nese umuntu ufite ibyo ajya gukora iwe abura gutaha agaca mu ngo z'abantu guta igihe? ntabwo nje guta igihe kuko igitabo mwaciye ni kimwe mu bikoresho bikomeye by'ikigo cy'ishuri nkorera. ubwo rero Narame yaje akubwira ubugambo nawe uremera? nyine niyo mpamvu nyuze aha ngo umenye ukuri kw'ibyo yambwiye sinabyumvise neza. ntubonye ko mugera na hano agahita atibika akajya ku mugezi se? nuko hari ibyo atinya gusobanura. ndashaka kumenya niba umuntu ungana nawe ari watinyutse guca igitabo gutya Nyirabazu. ubwo rero mbere yo kugusubiza unyemerere nanjye nkubaze wa mwarimu we. mbaza rwose.
mwe kukimuha umwana ibitabo byo kumurangaza ageze mu rugo nk'aho mwiwe ko aba afite imirimo agomba gukora. None se ubwo mperuka hano twavuganye ngo iki Nyirabazuba, ntitwavuganye ko Narame nagera hano azajya akora imirimo wamuhaye vuba ukanamugenera umwanya wo gusubira mu masomo ye? Siko byari bikimeze rero. Yageraga hano akicara hariya akagereka akaguru ku kandi agasoma ibitabo. Ntacyo reka nemere ko umwana yarangaye ntakore iyo mirimo agasoma ibitabo koko. None se wamuhimisha guca igitabo gutya? Niba umwana wawe yarakosheje, igitabo waciye cyari kigutwaye iki? Ibi wakoze ni ikosa rikomeye cyane kandi ridashobora kwihanganirwa Nyirabazuba. Niba ufite imirimo myinshi abana bagomba kugufasha, aha mu rugo uhafite abana 3, wayibagabanya buri wese agakora iyo agomba gukora vuba, hakagenwa n'umwanya wo gusoma cyangwa gusubira mu masomo. Aha, cyakora mugira umwanya. Mubyeyi rero, iki gitabo waciye ugomba kucyishyura. Inde wishyura igitabo Budesiya? Wowe Nyirabazungu. Ariko noneho ntacyo nzishyura, ndabivuze nitwa Nyirabazungu Kirimensiya. Ncika ijosi iki gihe, ndabivuze ntacyo nzishyura. Ariko rero namwe muri abanyabwoba. Ubu kuva Rufonse yavana nimwigize mwongera gukora. Ntawe utenye ishyamba atenye icyo yahuriyemo naryo William we. Sha utaragera kuri polisi ajyanwe no kwangiza ibidukikije agira ngo nibugibwa. Ahubwo rero ugomba kumwitaba kuko niko yasize atubwiye. Mumureke buribwa atambonye byarangiye. Nubundi yarazaga akambuza kogereza ibinyabiziga nkijijisha nk'iminsi nk'ibiri kwa gatatu nkabanagarutse mu kazi rwose. None rero uravuze ngo dutahe dusibe kuza kugukorera nka 2 cyangwa 3 tuzagaruka maze kubyibagirwa, sibyo? Urashaka gufungirwa kwangiza ibidukikije Pascal? Ariko rero buriya baravuga ngo abahinzi bajya inama, inyoni nazo zigiyindi. Ubwo umuhinzi ni Rufonse, twe tukaba inyoni William. Ni nkuko mbese kabisa. None ubwo inama ni iyihe? Kuko ahantu maze kuhatanga amafaranga menshi sinshobora kuhareka ngo hagende gutyo. Namwe kandi murabizi ko mukeneye amafaranga. Urabivuga se urabizi sha, amafaranga yo turayakeneye cyane rwose. Ubwo rero tugiye guhindura igihe cyo gukora rero. Urashaka ko tuzatuzinduka kare abantu bakabyuka twe dutase? Oya, ahubwo tugakora ijoro. Ngo iki William? Ubu tujya tuza gukora ahantu nijoro, uzi ukuntu haba hasa nabi. None ko nidukora nijoro bw'abantu batazamenya ko tuhakorera. Ko ntacyo uvuga Pascal, uba ahantu wahaza nijoro mu gishanga munsi y'ishyamba mu mwijima. Umva, wa mugani wa mukobwa Jana se, ubwo muzatubonera itoroshi yaka cyane ku buryo habona William. Oya, banza umbwire nimba wemeye ko mugiye gukora nijoro kandi mugakora vuba kugira ngo harangire vuba. Abatugendaho bazajye kubona bone hararangiye kera. Aya mayeri ya William azamuhira, wowe wamugiriye ihe nama, naho mu kiganiro runana cy'ubutaha.